Kigali Records. Akira umutima wanjye nkwiguriye byose Yesu. Wow, utajyuze imiza intama nimwuragiye, ndagushimira uko wasize 99 ukaza kunshaka ndakwiriye, mbese twagufaho tukajya Kristo. Wari wowe ufite amagambo y'ubugingo. Umunsi umwe gusa ndi mu bikari byawe, undutira iminsi 1000. Ahandi hose ndakunda guhagarara ku muryango w'inzu yawe, ibyo bindutira kuba mu mahema y'abanyabyaha. Twigumanire, twigumanire Yesu, ni wowe wenyine umaza. Twigumanire, twigumanire Yesu, ni wowe wenyine umaza. Ndagushimira amaraso wavuye, urupfu rubi wapfuye kugira ngo babarirwe, mbese twakuvaho tukajya he Kristo. Wari wowe ufite amagambo y'ubugingo. Umunsi umwe gusa ndi mu bikari byawe, undutira iminsi 1000. Ahandi hose ndakunda guhagarara ku muryango w'inzu yawe, ibyo bindutira kuba mu mahema y'abanyabyaha. Twigumanire Mwami, twigumanire Yesu, ni wowe umpagije. Twigumanire Mwami, twigumanire Yesu, ni wowe umpagije.